Bite byawe? Ko guhera kare turi no mu materaniro nabonaga sinzi ikibazo ufite, byagenze ute? Urabizi turi mu masengesho, tugeze ku munsi wa gatatu, hasigaye iminsi 2. Ni inzara, ni iki? Shaku, wowe ntabwo wabyumva. Ese byagenze ute kandi? Ni ukuri ntabwo wabyumva. Sha, umva, mfite ikigeragezo. Hajya nakubwiye ko mfite mama wacu? Oya. Ntabyo nakubwiye? Ntabyo wambwiye. Sha, burya nyine ntabwo mbana na mama. Gute se kandi? Mbana na mama wacu, kandi ukuntu ameze, reka mubwize ukuri, yanga ibintu byo gusenga, urumva? Ibintu byo gusenga ntabwo wumvikana nabyo. Ya. Ese Sha, umva, wumve ngo nyine ni ibibazo nyine, ndi gutaha nimugoroba, uvuga ati mvuye muri boîte, urumva? Iki? Mu gihe nabanje muri nibature. None se? Agatangira ngo ngiye mu bagabo, ngo ngiye gutega. Umva wumve ngo ni ibibazo, ni ibyago, Mana yanjye, mbese nanjye None ntabwo se nakora. Yaba Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo, iyo ugiye se uba ubifite? Nyine mba mbifite. Noneho ako niko kabi, kubona mbifite byonyine, umva, ahita azamuramisha nyine. Abana. Shaka, ntabwo wabyumva ukuntu, Mana, uriya mugore ni umwana mubi. Sha, pole basi, ihangane. Gusa nyine iyo umuntu asenga, Satani ahita atangira kumusaba. Iyo watangiye kwinjira ku Mana, wiyegereje Imana, nyine Satani ararakara, agatangira akagusaba. Ari kumbangamira. Ariko ijambo ry'Imana, ihangane wowe urigendane, ujye urisoma kenshi. Muno harimo ibintu byinshi, uzajya usome buri kimwe, Sha, wumve kubisoma umutima wawe wururutse. Kubisoma bwo ndabisoma ku, ariko nyine uriya mugore wagira ngo ni shitani murimo. Sha, Ntabwo ashaka ko ndababaye. ndagize amasengesho yanjye ku neza. Ndababaye pe. Kandi nawe urabizi. Kandi nanabonye, reba, watangiye kuba umurokore. Reba, watangiye umurokore w'imbere. kurokorwa. Nawe tekereza, ariko we ntabwo wabimukora, ntabwo yumva. Uzi ukuntu ameze? Ari kumbona ko umuntu afite Bible gusa. Yesu we, ari guhita azamuka. Ariko uzi ikindi? None nawe naje nimugoroba, urumva, uvuga ati umukobwa avuye mu bagabo, nta kindi waba uvuyemo aya masaha. Uzi Ntiyatekereza ko mvuye gusa, mugahita se bose ifite Bible, urumva, ugahita avuga ati reka uzi reka. Uzi hari akantu nekereje. Wowe wenda nyine kubera biragaragara nyine ukijijwe vuba. Oya, ahubwo njyewe, urumva, ni ukuri pe, nyine ni akantu nashaka kugusaba ubimfashemo. Oya, buretse mbanze nkubwire. Biragaragara ko cyangwa nta kibazo, ubanza umbwire Nyine akantu njyewe ushaka kunsaba. Basi byibuze ku, urumva, ndakwinginze, mbabarira umfashe byibuze mbe ahangaha icyumweru kimwe cyonyine, icyumweru kimwe. Eh, iki? Mbabarira umfashe, umva, kuko urabizi nawe, tekereza amasengesho kugira byibuze nyarangize. Njye nawe? Icyumweru kimwe gusa basi, ninyarangiza nyine n'ubundi nzihangana njye kwa mukadata, n'ubundi ntakundi, ariko byibuze narangije amasengesho neza, urumva, nta muntu byibuze uri kumbangamira. Mbabarira rwose. Ube hano tubane. Eh, none se n'icyumweru kimwe ntabwo ari byinshi byibuze ngo? Eh, ahubwo hanasigaye n'iminsi 2. Hasigaye nyine iminsi mike amasengesho agasozwa, ariko nyine nubwo asigaje iminsi 2 kugira ngo dusoze amasengesho, nyine ubwo icyo cyumweru nyine nzaba ndi kuvugana n'uwo mumere, nyine numva ukuntu byifashe. Sha, ntacyo. Gusa njyewe hari inama nakugira. Wenda ubwo ukijijwe vuba, noneho iyemeze, wiyemeje. Ndabona uracyafite nyine amaherena, birumvikana. Ibi ngibi ni ukubyiyambara no burundu, urumva? Nyine wenda uwo muntu hari igihe akureba akavuga ati ese kabeshya ngo yajya gusenga? Ikibazo ntabwo nyizera, nicyo Nyine kibazo. ako kantu ntabwo kabura, iyo ukijijwe vuba ntabwo ahita abyizera. Noneho wowe ibintu by'inzara uhindure mbese. Sha, ibintu uba byose undi nabikuraho muntu. pe. Uba undi muntu. Wenda noneho uzasubirayo, cyangwa se azahita abona ko hari ikintu muri wowe cyahindutse. Hari ikintu Noneho cyahindutse. azakwihanganira. Wenda ahari da. Mbo nta kibazo, icyumba cy'abashyitsi kirahari. Reka wenda tube turi kumwe mw'icyo cyumweru uri kunsaba. Nikirangira, kizarangira wamaze gufata umwanzuro, wamenye uko bimeze n'ibintu by'amaherena n'ibiki, mbese wabaye undi muntu ku buryo azagukubita amaso Abone nyine ko akabona haba ko byibuze basi uri impinduka kuri njye. umurokore ku Noneho mutima, anyizere. imbere n'inyuma. Mbo nta kibazo pe, ahubwo Shaka, urakoze Mana yanjye, sinabona ukuntu ngushimira. Oya, ntabwo nakwanga Gusa nyine kugufasha. urakoze, Kandi urakoze. mbona ko N'ahandi erega hantu watangiye ari kwinjira mu nzira y'agakiza. Yego pe. Kandi iyo winjiye mu nzira y'agakiza nyine habamo. Ni ibintu byinshi by'ibigeragezo uhura nabyo, gusa we wihangane. Ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa abihanganira ibibagerageza, kuko ku munsi wa nyuma bazatabarwa. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Ahubwo reka turimbane umuririmbyi w'149. Fata igitabo cy'indirimbo, turimbane umuririmbyi w'149. Nuyibona umbwire. 49? Yego. Okay, nayibonye. Mbese urukundo rw'Imana yacu ntawarondora uko rungana, rusumba ukwezi, rusumba izuba, yego, kandi kuzimu rugera. Oh, rwatumye Yesu aza mu isi yacu, nukuri n'indushya turuhure. Na cya kirara, oh, cy'inzererezi rwatumye Satani. Mbese urukundo. None se Vicky, byari bimeze bite? Sawa tu. Umeze vuba? Ntabwo bite. Ndabona umeze neza nawe. Mbese ko umusore bwije mwana? Ah, shaka. Ko mungendereye bwije? Erega uzi se nyine twiri mu Ni bintu amahoro. byinshi, urumva? Shara, wampamagaye numva ntazi. Oya, uyu munsi ubwo ntabwo nabikura ko utaza. Ah, reba igihe gishize narahamagaye, reka Nyine da. warahamagaye, Narabohereje ndabyumva. message ntagusubiza, se wowe. Warahamagaye ndabyumva, ariko nyine nari ndi muri byinshi, si byo se? Kandi urabizi. Ah, gusa nanjye tu nabonye utayifashe, mpita ntekereza ko wenda haba hari ibintu byinshi biguhugije. Eh, niyo mpamvu. Sinirirwa mbigira. Ariko nyine umugoroba ntabwo bwari bwira naje kukureba. Ntabwo wari kuzanyira yo mba ntazi deal, ntabwo wari kuzanyira. Deal? Ntabwo wari kuzanyira. Aha urambabaje. Inshuro zingahe sarege nigeze kuguhamagara? Inshuro zigera mu 10. Nyine ndi kukubwira ko nari ndi muri byinshi ya Seviki, wagiye wumva. Nta kundi, none se uyu mugenzi wawe? Eh, n'umudada, ahubwo nacyo kintu gitumye tuza aya masaha. Uyu se? Rero Vicky nyine, Vicky iri kunyumva nyine, urumva n'umudada pe, ibintu ngiye kukubwira, ariko nyine ntuze kundakarira, sibyo? Numva unteye ubwoba. Ni ibyerekeye na kuru. Ya deal yanjye nawe? Ya deal nyine, urumva rero Vicky pe. Uretse nusu, uyu ahuriye he nabyo? Njye reka ndagusobanurira. Nyine ko biri hagati yanjye nawe, uyu muzanyemo gute? Uyu nguyu ni uko niwe ugiye kuri deal, ngiye kuyivamo. Kandi narabivuze. Oya reka, ariko se wagiye unyumva? Abakobwa, abakobwa. Abakobwa iki se? None se ubona ndi Babylon man? Ibicuro bimaze iminsi bincura nyamara. Umva Vicky, reka Sinamenye nkubwire. icyo bisobanuye none. Vicky, Biraba listen to me. ibyuya, biraba ibyuya. Vicky, Biraba waretse ibyuya. ukanyumva, ariko nkakubwira ako Vicky, ishyire Gute umutima uyu byanjye. nguyu aza muri kari njyewe nawe twari tubitse amabanga? Basi niba yo Ere, bikorera nawe arabizi, narabimubwiye, urumva? Mu ruhe rwego se? Nyine wowe reka. Aho nyumvira. Si ubwo Impamvu si nanjye umbereye. namuzanye ni ukugira ngo akomeze akazi, urumva? Nta yindi mpamvu rero. Weho se? Ako Vicky, ishyira mu cyimbo cyanjye, sibyo? Man, reka nkubwire, kuro ni umuntu mwiza, urumva? Nabuze nahomera biriya bintu mbikora. Za sentiments zawe, Tekereza ariko za bindi nakubwiye. Umva. Urongeye. Nawe uri njye. Uri kuza Nawe ngo ni ngo ni tekereza. umuntu umubi ninde? Umubi? Ni njye mubi? Nawe tekereza, ni Oya, umuclassmate. umubi ninde? Reba ukuntu yabaye umuclassmate wanjye, urumva? Ibyo byo bukarase n'amafaranga. Nawe nagira agenda Ariko si atirengagiza kuri ajya gukina mu mafaranga njya yawe. kugukorera, urumva? Ese ako Vicky, wagiye wumvikana kweri, wagiye wumvikana. Abakobwa, ariko umuntu wababyaye n'umwe. Ihangane Ni pe. iki? Deal yarananiye, sibyo? Ariko ngewe ikintu nkwijeje ni uku, urumva, uno mudada nazanye arabikemura. Vicky, nyumva, ariko nawe ushyire mu cyimbo cyanjye, urumva? Ibaze, reba kuru wowe, nuko utabyumva. Icyizere nari ngufitiye, uranengushye. Umva, nanjye nyine reka ngwire basi, se undi muntu atari buriya. Uranengushye, uranengushye, uranengushye. Nawe ibaze umuntu twiganye turokome, urumva? Akaba ari n'umuntu uzi wakoze ibintu yankoreye. Kwigana n'akazi nta hantu bihuriye. Oya, nyine uzi Njye ibintu nakubwiye yankoreye ngo basi. ibintu tubishyire ku ruhande, twinjiye mu kazi. Njye ntaho nahera Siko bimeze. muhemukira pe, ntaho nahera muhemukira. Gusa ko nyine ikintu mwijeje ni kimwe, ni uko uno mudada nazanye, urumva, ndamwizeye. Aha kuva Umwizeye gute se? Mu Nya. buhe buryo? Mwibwira Njyewe ariko. niba ndamuzi. Umva manze nkubwire, umva, njye akazi ndagashoboye. Reka nkumanze nkubwire. Kuri kumbona ntabwo ari komeza, ariko njyewe mbwiraga, ahubwo we mbwira, nsobanura ahubwo plan ukuntu gesta ye. Ikibazo muza mufite amagambo Uyu umuntu nywa, dore n'uyu nguyu nuko si uko Oya. wambwira. Nyine njyewe Oya, wenda njye ikibazo akazi cyabayeho, urumva, ni ukora ibintu Erega. by'amarangamutima. Okay, fine, fine. Ariko ese uno mukobwa bahuriye he? Reka nanakubwire, njye nta hantu tuziranye, sibyo? Ntabwo baziranye, N'uwo sibyo? N'uwo nguwo muri kumbwira ntabwo muzi. None uri kumva uzahera he ko uyu nguyu nawe mfite amahirwe ko Njye bazi? Njyewe ndamwizeye 100%. Njye Vicky, mfite nyumva ariko. strategy zanjye nzakoresha, ahubwo we mbwira. Vicky, njye ndamwizeye. Nyine urantengushye pe. Okay, nabi pe, ndabyemera ko nagutengushye, sibyo? Kandi Ariko birambabaje. Ariko reka nkubwire, Vicky. Ikintu nkoreye kirambabaje. Ngewe Kinyatsa namuzanye, urumva, kandi Erega ndamwizeye. Njye ntabwo muzi. Nyine we ntabwo umuzi, nari basi byibuze njyewe ibintu byose uzabimbaza. None ubu ngubu njye Uzabimbaze. yambaye kwizera umuntu. Uzabimbaze, nta kibazo. Yapfuye. Njyewe reka nkubwire, reka tumuhe deal ayikore, urumva? Noneho we naza kuyica uzabimbaze. Uzi ko biriya bintu birimo no gufunga? Cyangwa upfa kumubona gutya gusa. Nose ngenda muzi? Nyine nawe uzi, ni njye umwizi. Kuba ngenda nakwizeye kubera ko nkuzi. Njye kubera ko nzi ko ari uwa danger, nyine nzi ko deal ari buyikore. Okay. Umva, njye akazi ndagashoboye. Akazi arakazi neza, si ibyo akora. Ndagashoboye neza, kandi nta nubwo ari Ese undi we mubona wa ute? mbere, uriya ntabwo ari we muntu wa mbere. Buriya araciritse kuri we. Wigeze wicaho n'inyoni wowe? We Urabona wowe wose nguyu agatendo yarigeze twakoze. Kwica. Wose agatendo twakoze. Uzi ko We ukina. kuvuga no mani utuntu two kumufata nkamufungisha, utwo two Ibyo bintu biri turoroshye. simple. Ahubwo we mbwira. Vicky, ahubwo wowe urumva. Ahubwo we ntawe. Ukuntu zesta ye. Okay, ni iki kiratuma mwizera ubundi? Oya, none se reka nkwereke, sibyo? Uraba umpaye avance ya mbere, sibyo? Mbese uraba umpaye igice, hasigara ikindi. Ibyo ndi kukubaza ngo listen. Vicky, mubaza byinshi. Listen, turi kumvikana? Vicky, umva, reka nkubwire. Njye hari ubwo nzi. Njye ndagira ngo uzabimbaze, Ni ariko igiki? Se Vicky. Ni igiki cyatuma nkwizera? Hakuze urutendo yakoze. Nizera yuko ibyo ndi gushaka kumva uzabikora nk'uko mbishaka. Oya, we cecekere nyine, we icyaro utuzuge, reka. Wowe reka kandi nkubwire, Vicky. njye nzabigukorera kandi uzabibona. Vicky, njye ndamwizeye neza pe, biri serious, sibyo? Okay, Jeanette, ibi mbikoze kubera wowe, reka ari wowe aba ari wowe nizera, Njye kuko nzi nyizera. ko utanzanira umuntu Njye nyizera. w'imbeba. Rwose ntabwo nusumva nakongera ngo irindi kosa. Gusa aramutse abyishe niho nabibaraho. Ntari uzabimbaze. Sawa. Ahubwo njye ukuntu bimeze, urumva, ngiye kumuha nyine détails zose ukuntu zifashe. Urumva, urabizi ko umukuru akunda gusenga cyane. Kuwa gatatu no kuwa gatanu bagiye mu masengesho nyine, ariko kuwa gatatu rero byaba byiza kubera ko bagiye mu masengesho y'umudugudu, ataha saa 9. Urumva, wowe bisaba ko saa 9 uzageze kuri portail, urumva, saa 9. Ubundi aramuzi? Eh? Ubundi aramuzi? Njye muzanyereka Oya. ifoto We ye. nyine nta kibazo, urumva. Ahubwo reka Ahubwo reka mwereke ifoto yiwe, urumva. Mwereke menye mufite. Eh, uramubona? No, ntumubona rero. Type n'uyu, ariko ndaza kuyikohereza, urampereza nimero zawe, ndaza kuyikohereza kuri Aderese WhatsApp zo narazimuhaye, nta kibazo. kugira ngo uze nutangira deal. Ubundi uzayitangira ryari? Kuwa gatanu. Nzatangira kuwa gatanu. Wa gatanu, okay, nta kibazo, ndaza guhita nyikoherereza noneho ubwo ngubwo kugira ngo uzagende ufite ifoto uyizi neza. Ubwo mpereza nimero zawe. Ariko n'amafaranga Ndaza. uyiteho. Nugize ikibazo Amafaranga nta cy'amafaranga, kibazo. amafaranga arahari. Reka nguhereze nimero. Ariko menya ukunda Ntabwo wese. amafaranga. Oya. Rega Ntabwo amafaranga amafaranga ni si akazi, Imana si akazi. Yakunda akora akazi neza. Oya, akora akazi neza, ndamwizeye. We nyizera kandi Ajya amafaranga izina. bari tayari. Izina? Kinyatsi. Kinyasi. Kinyatsi. Sawa, no kumva iryo zina ritakwica umuntu cyangwa ngo Oya, we tegura amafaranga, ibindi we bizikora, si amafaranga. Genda, mwizeye. Amakuru se? Ni meza rwose. Ko mbona umeze neza mwa, nk'umuntu ufite akazi sha? Nsigaye nirirwa aha ngaha nta kazi tu. Sha, ni akazi sha, ariko da muri iyi minsi nakabonye. Kameze ute buriya?